Itanzira mu nzu, nta munsi imbwa itanzira mu nzu, kandi nkabona ari nk'abayinyoherereza ngo izitwara, kandi akajya ahora amenya imbwa ye n'igiza kubwagurira mu nzu yanjye. Yatewe n'imbwa y'amayobera imubuza amahwemo, igera n'aho imwirukana mu gikoni yatekeragamo, maze icyo gikoni irakigarurira burundu, ibwaguramo ibibwana bigera ku 8 byose. Umukecuru arimuka ajya gutekera mu nzu, inzu yabaye imyotsi, ariko kandi ku rundi ruhande ari gutabaza abayobozi ngo baze bamufashe kwirukana iyi mbwa, kuko ngo niyo nzu yimukiyemo iyo mbwa iri guhora iza kuharunguruka ishaka guca munsi y'urugi ngo imusange muri iyo nzu imbere aho abana n'umuhungu we. Baza bakabaririza nyirayo, akaza akayitwara, kandi akajya ahora amenya imbwa ye n'igiza kubwagurira mu nzu yanjye, akiyegereza imbwa ye akayiyegereza. Yitwa Nyiramihigo Beatrice, atuye mu karere ka Huye ho mu murenge wa Kigoma, ni mu ntara y'Amajyepfo. Ararira atabaza ko abayobozi bamutabara bakamukiza iyi mbwa. Imbwa yamubereye ikigeragezo. Iza yandya da ari interano yakushahura. Naha mu nzu nini se igizamo? Niza se ikarunguruka. Niza ikarunguruka mu nzu. Uyu mukecuru ni umwe mu batishoboye bo mu murenge wa Kigoma, akaba afite inzu abamo yubakiwe n'umurenge wa Kigoma. Iyi nzu ayibamo we n'umwana umwe w'umuhungu afite, akaba ari nawe mwana wa bucura. Uyu mukecuru rero aratabaza avuga ko byatangiye ubwo inzu ye yajyaga iterwaho amabuye mu ijoro, we n'umuhungu we bayiryamyemo bagahaguruka bakajya gushaka aho bacumbika, n'ejo bikaba uko, n'ejo bundi bikaba uko, abantu bamutera amabuye. Mwende singuyu ngiye uyu nguyu singuyu hano aha haruguru nase nureba aho bisokera nuko bagutera amabuye. None ubu rero ikibazo kimukomereye cyane ntabwo ari ayo mabuye, kuko amabuye yo yamaze kuyakira, ahubwo ikibazo kimukomereye ni imbwa imaze igihe kingana n'ukwezi imubera mu gikoni. Ubusanzwe yatekeraga muri icyo gikoni we n'umuhungu we, nuko imbwa iza kuza baje guteka basanga imbwa yageze mu gikoni, barayirukana iranga irabagora, bafata umugambi cyangwa se umwanzuro wo kujya guteka mu nzu ku mbabura yabo bahawe n'abayobozi. Muri uko guteka mu nzu imbwa yanze kuva muri icyo gikoni, none ubu tuvugana imbwa igikoni yamaze kukigira icyayo, yabwaguriyemo ibyana bigeze ku 8. Twagize amahirwe turahasura, ariko tuhasura imbwa yagiye. Uyu mukecuru yatubwiye ko yagiye gushaka iby'ibibwana byayo biraza kurya. Nabuze abamvuganira. Ubu se iyi mbwa ihamaze igihe kingana gite? Imbwa imaze iminsi iza ikaharara, irara mu gikoni. Buriya kiriya gikoni uracyagitekamo? Gitekamo se buriya ko cyanduye. Warasohotse gutya usigaye uteka hehe ubu? Cyane hano mu nzu nini aha ngaha. Iyi nzu ni wowe wayiyubakiye cyangwa? Iyi ngiyi ni igiti wayunyubakishirije wagiye mu gako. Gitifu wa kera wayoboraga uyu murenge? Wayoboraga hano kagari kahe. Yasimbuwe n'uwundi wari waje nanone agasimburana n'uyu nguyu. Hanyuma ufite ikihe kibazo rero ushobora kubwira ubuyobozi bukagutabara? Jewe mfite ikibazo yuko reba hano ariko kubera imbwa yirirwa inzira mu nzu, ikambuza amahoro, ikambuza aho ncanira, igashaka no kunywa, igashaka kunywa, igashaka no kuryana na Stazi yabuza ahanyurira. Na Stazi ni wa muhungu wawe? Iyi mwana wanjye nyine. Hanyuma se iyi mbwa ukeka ko ituruka he? Ndahaze se ngahore. Uretse kuba iyo mbwa ifite ibara ry'umukara, icyo avuga ko iyo mbwa atazi na nyirayo muri ako gace. Avuga ko nta muntu azi rwose nyirayo. Twagerageje no kubaza bamwe mu baturanyi bavuga ko iyo mbwa batazi nyirayo. Uyu mukecuru arakomerewe. Hanyuma se iyi mbwa ukeka ko ituruka he? Nabayinerereza. N'ubundi iriya mbwa ifite inkuruza. Ni ukuri ifite inkuruza. Hari abantu bambwiye ngo hari igihe izatujya neza neza, yenda ikinjira na hano munsi y'urugi, ikinjiramo uretse ko makinga. Ubundi se simbona hano ishobora gucamo n'ubundi ikakwinjira ikagera mu nzu. Ubundi ntiyajyamo, ni amagambo yajyamo. Ngaho none ubu urabona iriya mbwa izava hano gute? Ndabizi. Nta mbwa wigeze worora? Nta mbwa, imbwa se nyitunga ni igiki? Nta mbwa nigeze numva. Ntunga imbwa na bene wacu aba ntayo batunga. Reka reka. Byose byagwiririye uyu Beatrice biri kumubaho muri iyi minsi, ari kuvuga ko ari ibintu bidasanzwe, yewe ko bashobora kuba ari amarozi bari kumuterereza, akavuga ko iyo mbwa byanga bikunda hari ibindi biyihishemo. Wowe urabyumva ute? None iyi nzu ko wayigize imyotsi gusa se ntabwo bazaguhana mukecuru? Si byiza nuko najya njya gutereka amasahane aho imbwa iba yiriwe ijojobera, njya kurya ibibi nzarinde nonyuka nziza imbwa. Kurya ibyo hasi imbwa yajojobereje hasi n'amasahane n'urwego rugurukira ku masahane ngo nitse mu gikawa, ntabwo nzayiteka. None se mwajyaga muteka ikabirya? Nakubwiye ko ari umwanda iba yahataye. Irahituma hajya ni ukwituma kwayo cyane. Ibiri iba yakwahurungutuye. Yego. Byana ikanahajojobera. Yego. Irahajojobera kubera ko iba yahabyariye. None ngaho ni inshuro ya kangahe iriya mbwiza hano? Ni kenshi sinabara, ni iminsi yose, ni buri gihe, ni buri gihe. Ngaho ni buri gihe. Iriya mbwa ko numva igiye guteza ibibazo muri aka muri uru rugo rwawe. Ni buri gihe, ntabwo ari iby'ubu ngubu. Ni buri gihe. Umugore wa Daniel we wumvira atabivuga ngo ni buri gihe. Ni buri gihe kabisa. Ni buri gihe. Ndabashimiye, nitwa Eric Radu. Njye wagezaga iki kiganiro. Ndi umuhungu w'Abanyarwanda kandi mukore subscribe. Ciao ciao.